Ariko ubundi wakubona ushaje utyo, ushaje yagira ngo no mu buriri ni kuba ushaje. Nta nubwo ujya ugira umuntu impuhwe ngo ubyuke hakeye. Reka nkubwire, Mukanaga. Ni ibikize? Ku mubiri ndashaje, no kwambara igikote ndashaje, ariko buriya mu nzu no mu gikorwa rero ndi umusore. Ni ukukubana utogatuga, ariko burya ntabwo biba byoroshye. Inzu yanjye imaze kuzura, ariko ikintu mbona ndi kubura ni ibirabyo. Mu minsi iri imbere nzabigura. Ndabona abandi bagabo hano bamaze gutera imbere, bubatse amataje, abandi amakadatere, ariko mwa bagabo mwe mbabwiye, nubwo mwubatse amazu meza kandi ahenze, mu minsi iri imbere nanjye nzaba ndeshya namwe, nzabereka ko ndi umusaza. Mukandagara! Mukandagara! Ko watinze kubyuka? Ntabwo se wowe, nta nubwo, ntabwo nari nzi ko bwanakeye. Ya, bwakeye rwose, wahunikiriye umunsi. Imbaraga rega ziba zabaye nkeya, ariko ubundi wakubona ushaje utyo, ushaje yagira ngo no mu buriri ni kuba ushaje. Nta nubwo ujya ugira umuntu impuhwe ngo ubyuke hakeye. Reka nkubwire, Mukanaga. Ni ibikize? Ku mubiri ndashaje, no kwambara igikote ndashaje, ariko buriya mu nzu no mu gikorwa rero ndi umusore. Ni ukukubana utogatuga, ariko burya ntabwo biba byoroshye. Ariko bikabyara umusaruro. Utamize ngo nkubure bite byawe? Ugiye mu nzu unzanire ya ntebe y'abasaza muri gitondo gatoya. Kamubaze muzima. Yego. Kuba waciye mu cyumba ugaca muri salo, ntabwo wakwisohora intebe ngo uyishyire hanze? Ubundi se ninjye wari uri kubwira ngo ndashaje koko, muze? Oya, ntabwo ari wowe ushaje. Dore cakabogi, cakabogi. Yego, murakoze cyane, mugore nkuru. Reka buriya nagukoye imbeba zicanye imirizo n'abatindi barya inguri. Aha basazanye zingahe? Si ibyo kubyumva gutyo, nanjye rero nagukunze ariko. Urara nuko utabizi, mu Busanza ni kure, ariko nubwo ari kure, hafi y'umuntu na hafi ya kure biratandukanye. Umuntu atura kure kubera isambu, ariko umutima ukongera ugahindukira ugatura hafi y'iki? Y'umukunzi wiwe. Wintera izo njuga, usibye ko wasanze iwacu ari ku muhanda, wintera izo njuga. Mwebwe ntabwo mwari muri hasi hasi mu mwobo hasi, none bakwise Busanza kubera ko twagiye ku muhanda. Ndetse Mukanaga, reka nkubaze ikibazo: ari umuntu n'umutima, habanza iki kugenda? Byose biragendana. Reka da, habanza umutima. Umutima kuko n'ubanza ukageraho ugatekereza, ikindi gihe ibirenge nabyo bigakora urugendo bikajya kureba he wa muntu. Hairline for here, you come dey give me wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, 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 blood of Jesus, blood of Jesus! See my head dey go inside this place. This guy dey give me linear cup. See, see, I don try, I don try, I don comb am down, nothing. Oh boy, this barber don kill me. Make I just stop. You don't know. You don't know why it's going on. Mbega mukabandi! Oh, bana. Murabura, yego, amakuru y'iminsi? Usigaye usumba nyoko. Butiya nawe ugiye kugabana koko? Ntagabana se? Njye sindi umwana nk'abandi ngombe ngabane paso paso muzehe? You don't know. You don't know why it's going on. Amakuru. Izo mvugo mwiharane. None se nawe mwaje se? Yo, dore sister, dore nawe yaje. Aha meze mute ba? Nta byo mwatetse se? Mbese nawe ubara. Ampaye, birakaze, birakaze. Nimwicare, nimwicare bana bacu. Ese wa mugabo ntabwo abyara akandi kana? Oya. Akira abana. Cyangwa wowe ngwino nguterure, ngwino nguterure. Icara hano nguterure. Suko. Ay, icara. Bampaye intebe yanjye. Icara no mukanaga. Mbese ndicara hegewe. Icara aho ngaho cyangwa dore n'indi ntebe aho munsi yizaniye. Dore icyo urabona umusore cyangwa ubyihorere. Iyo mbuze abantu bicara. Yego. Hose mwana uko ubu nanjye nshaje. Wemeretse uyu munsi rero tugiye kuganira kandi ni inama y'umuryango kandi niwe mukuru wanyu, niwe wanavutse mbere. Naho Mbutiyaje we rero duherukana kera ari ingwingiri, ariko ndabona Mbutiyaje naje gukura. Naje gukura. Mubyeyi, yego, naguciye mu ijambo. Si njyewe ugomba kubagabanya bose. Cyane. Ese ni You don't know. You don't know why it's going on. Mukuru wacu nakunda munuzi. Mukuru wacu nakunda. Ese birashoboka. Kwanza uyu wewe nkwaye akadobo. Are you playing? What type of playing Mu nama is y'umuryango this? This is playing. Buri muntu agenda ahabwa ijambo, undi ahabwa ijambo, undi ahabwa ijambo. Noneho mukuru wanyu tukumva igitekerezo cyiwe, nawe Bucura Mbutiyaje tukumva igitekerezo cyiwe, nawe Shike tukumva igitekerezo cyiwe, hanyuma na mama wanyu ariwe mubyeyi wanyu cyangwa se ariwe mugore wanyu nawe akagira icyo abivugaho, nanjye kuko ari njye mutware mukuru ufata umwanzuro birumvikana wa nyuma. Reka duhere kuri mukuru wanyu kuko niwe wabatanze. Cyadera no ku murongo. Oya. Oya mwana we. Niwe wabatanze kubona izuba, ijambo ni iryawe. Aha ntacyo byamumariye. Rero njye uko ibintu byumva, ndumva imitungo yose yaba iyanjye. Ari kurikura. Hanyuma njyewe ya pantaro ya kera uracyayambara? Ndacyayambara. Uyihe uyu muhungu. Ya pantaro uyihe uyu muhungu. Na mama afite amajipo yambaraga mbere. Ajya kumuha ipantaro ya kera. Mwana we, ndabahambaye nawe. Ase wabumvise, wanyumviye? Nyumvira. Ntabwo twabyemera. Reka nanjye mbanze nkubaze. Kuki uri gutanga icyifuzo kandi ugafata n'umwanzuro wa nyuma? Andorese ari na so ubwo mukuru ni wowe cyangwa ni njye? Urashaje kandi iyo umuntu ashaje asubira bwana. Oya waribyaye, waribyaye. Wa mugabo we nawe Uzira abasaza kumva agira ngo nawe yawe. Ubundi dukobwa ubundi turamvukana mu ndimi. Reka tuze mushiki wawe mukuru ku icyo abivugaho ngaho nguha ijambo. Papa, Ndakumva cyane. Ndakwiraririyeho. Imva y'umuhungu nta kintu turi buze kuri, nta kintu uzi kubona. Ntukire umwana mwana wawe. Mama njyanaga ari umuto. You don't know. You don't know why it's going on. Kandi uyu mugabo nawe ashaka kunteranyiriza abana. Ndabona umugabo ashaka kunteranyiriza. Uyu we nta kintu ari buze kubona. Araturuta twese ukumva kubera yari agiye gukora. Ariko ikintu kimbabaje cya mbere, reba ukuntu aje ahangaha asa. Reba. Sinakubwiye ko mfite amasurujipe, mfite n'amajipo ya kera abana bawe. Mama yambara ikihe kibazo? Mwe muretse gatoya. Nguha ijambo nawe tubwire uko tubyumva. Njyewe rwose njyewe ntabwo nshaka yuko wowe baguha mugondo. Ndabona njye byaragwanye ngo najyanye n'umusaza wenda byaba ari sawa. Umwana ntabwo ari buze kukumva. Ari buguhereza. Agomba kunyumva. Nanjye negereye mama wanjye. Aranyumva. Mbutiyaje kumwegera buriya ni ruswa ari kumva. Mbutiyaje twumve icyifuzo cyiwe. Abandi bavuze ariko Mbutiyaje urifata, wowe uri kubyumva ute? Kandi ubwo ari we Bucura wavutse nyuma. Rero njye ukuntu mbyumva mba niturije mba nabihoreye. Ndabona twagabana pasupasu. Nta nahamwe umuntu abereye. Nimba ari isahane tukayigarukamo ibipasu bitatu cyangwa bibiri cyangwa bitatu bitewe n'uko tungana. Nimba ari umurima tukawugabana nta n'umwe ubereye. Nta kuvuga ngo umukuru cyangwa umuto. Ko mubyumva mwebwe. Reka ijambo we n'umugore nawe n'umufasha wawe. Wa mugabo, abana rwose bagiye kuzansaza. Ngira kubabyara tugiye kuvunika mukure, none ngo pasu pasu ibyo bintu mwazanye mu muryango ni ibiki mw'abana? Ibyo bintu ko kera bitabagaho. Umwana yanywaga amata akaryama agasinzira bugacya akajya kuvoma. Mwebwe nkaba ntabatunze aha nivura. Amata gusa. Ataguteye bwana. Ntabwo ari byo kandi bikaba bishobora kuza ni ibyo kutwima. Ukuntu mbona uyu musaza wanyu azankubita. Noneho buriya rero mureke mbafatire umwanzuro wa nyuma nk'umuntu mukuru. Icya mbere, twari ababyaye muri Ko rubaze ngiye kuruka. Iri koti iri ngiri ni umurage, izi ni impuhwe nkugiriye, kuko ibindi byose warabiriye, warabimaze. Papa, nari iki koko? Mbutiyaje na Mubyumve koko, nari iki koko? Mbutiyaje nakurihiye amashuri, uratorongera ujya i Kigali, none uragarutse nta n'impano unzaniye. Reba ibi ngibi, Ako reba ibi niko kabi ngibi, rero ko reba ibi kuba ngo wandira amashuri, ako niko kabi bitewe n'ukuntu ngibi. Iri kote rero Tutse so ngo ni akabi. Ngo ni akabi nawe. Akavuze niko kabi. Ngo ni akabi. You playing? What type of playing is this? This is playing. Dore uyu ni wo murage, uyu ni wo murage, uyu ni wo murage, genda. Muze. Ndakumva cyane. Tukiveho twihebye, twigendere cyangwa dushyira tugere. Reka mbanze mbe na musaza wanyu. Iyi nkoni, iyi ngiyi uyibona, nawo ni umurage. So wanyu yajyaga akunda kuragira inka, afite amafamu hano hepfo mu Rubirizi, aho bita mu Butayu. Ubwo izo nka ni izanjye rero. Agiye kugenda rero andaga inkoni, kandi iyi nkoni isobanura ibintu byinshi. Ntimubutware. Isobanura ubutware, igasobanura kuba umushumba, igasobanura no kuba iki? Ubwami. No kuyikubita. Kandi no mu nda ya nyoko niwe wavutse ryari mbere akiriwe y'ubutware. Mwana we, yifata, ni intsinzi, ni intsinzi. Mose yambuka inyanja n'Abayisiraheli, yahawe inkoni y'ubutware. Akiriho n'ubutware, umuhungu wanjye. Se basi nyamwe. Ese mwana, se muhagaze ngaho ndebe? Ngaho tega ibitugu none. Cyangwa Wa nyamwe. mugabo, wa mugabo, urabona utanyirukaniye abantu. Tega ibitugu wumve. Ze. Mwebwe muje mutese kare? None siko hano mbona Cyaha kigenda cyakira. Waterwa serera bimeze iki mu mubiri? Ngo baje kwaka imigabane. Byasubiwemo. Kandi imigabane ni amashuri twarayabahaye, bageze i Kigali bati Ariko ibyabo primaire baratorongera. nize banyigishije. Mwitarize umugabo aho bigeze. Playing? What type of playing? Mwitarize. This is playing. Haguruka ushikame. Anyirukaniye abana, anyirukaniye abana. Njye Ibyo bikote, dore ikote ngo bampaye. Nzatorera abana mu rugo. Banza wumve ko ibintu byose babyaza. Wa mugabo. Agatanga ibyo. Wababwiye ko wabyaye ahandi, wabwiye ko wabyaye ahandi cyangwa ntabyo wavuze? Ibyo birazwi. Iryo ni ibanga ryanjye n'umugore wanjye. Mbese nyine mwajya. Numva sa mva nijye mu tuhanga. Uyu mukuru niwe nzi mukuru. Are you playing? What type of playing? This is playing. Wowe uretse ikibazo. Niwe mukuru. Ese noneho reka duce bugufi tugire. Uyu nawe yarize koko. Guca bugufi iki? Munyirukaniye abana, abakobwa banjye bagende bantabe. Igare. Wa mugabo. Ni ibanga ryanjye n'umugore. Niba narakubyaye ahandi, ibyo ni ibanga ryanjye n'umugore. Noneho turi- Aba ngaba nabo rero ntibakiri inkoni yabo. Ushaka kumuha ruswa, guma hano. Bagume hano, dore. Reka nikemure njyewe n'umuntu mukuru rero. Mwitarize umugabo, nimugende. Ngo nawe baramuka. Uri mukuru ariko nta jambo ufite. None se n'umusazi se, n'umusazi nawe? Dore wa musazi wacu yagiye akiri akana, dore. Ngo nawicara. Asemana ngaho ndebe ndenga ibintu bampaye. Oya, uyu ni umurage rwose. Kandi Adushikisha igare rero ngo Aya ni amafaranga muri gusunika gutyo uko mwiboneye. Wowe garuka izo ngaho. Mungu wacu nawe icara. Siga aho ngaho ayo mayibobo. Parika aho ngaho iyo. Hafi muri mwe ninde warizanye? Nawe icara. Iyo macyasi. Kanicara wa Muri mwe mugabo we. byagenze bite? Warasaze buri? Ntabwo ndi umusazi. Nta musazi wemera ko yasaze. Yasaze byari. Biri kugaragaraho. Zabiri. Yageze i Kigali asarirayo. Oya ntabwo nasaze. Kose yarahageze. Umusazi yaba yarasaze akaba yicaye mu bantu. Kose yarahageze. Oya ntabwo nasaze. Kose yarahageze. Ariko mana nyagasani. Reka tubanze twumve tubahe ijambo. Nzamenya uwandagira. Tujye twumvikana. Mwemuretse. Reka tumuhe ijambo nawe. Twumve ikinyendaro cyawe, twumve ikinyendaro cyawe. Ni umwana w'urukundo, ni umwana w'urukundo. Umwana w'urukundo. Wavutse hehe? Ni kuri Manumva. Tuguhaye ijambo rero muhungu wacu, ngaho nawe tubwire ukuntu i Kigali wayisariyemo. Ubu bukwe nta nzoga zirimo. Are you playing? What type of playing is this? This is playing. Yasaze cyagiye kuvuga. Ndimo gutereta n'imva ndenda kubwira. Ntabwo turanywa se. Wacece. Data muzehe reka nkubwire. Mwana wanjye ndakumva. Ntabwo nta musaza usaza atisenyeye. Kuba naje aha ngaha njyewe ntabwo nari nyobewe ko ariko ubundi bashiki bacu bari bashiki bacu barabondo barabogoshesheje bagiye bivumbuye batari babogoshesheje bivumbuye bagiye ubundi bariya bazarongorwa ndabeka nzabe tujye tunumvikana ko tandakarira ngo naje kwishyuza umugabane uzanyura muri bimeze no ceceke ariko twumve ijambo rye yego mutega amatwi Nyabingi mwumve tubwire Nyabingi njye wambwaho ndavuga ngo nkubwire noneho mu by'ukuri maze ubuse uzapfa wihanga yagora ngese simpari ku mugore nanjye nzamukorera nasi wowe uzafata isanduka wikorere baguha umusaraba mu ntoki uzamukorera abakobwa se bagiye urabona bazagaruka umva nkubwira reka nkubwire ukuntu bimeze rero wari uzi n'ibindi umenye kutazihamba ariko Bikira Mariya yarambonekeye ambwira ko nzapfa kuwa gatandatu kandi ari ku muganda rusange nzapfa kuwa gatandatu kandi ari ku muganda rusange ku cyumweru cya nyuma cy'iki cy'ukwezi uzahambwa n'umuganda abo mu mudugudu rero baje gukora umuganda uwo munsi bazakora umuganda wo kumushyingura nta kibazo gihari umudugudu aranzi wasariye i Kigali aya ni amadayimoni y'iwanyu njye n'amafaranga ndafite ntabwo ko naje kwigana ndashaka amafaranga make cyane ntabwo njye n'amafaranga yo kuzaguhamba njyewe reka mwereke ayo mafaranga ukeneye ambutiyaje ntabwo ari rakote aba ari iryo ujyana reka sinigeze numva ari kuvuga ngo aratura ubwangati ubwo se kubona ikintu kwa muzehe ari hatari hari undi mwana tutahaye ijambo ninde umusazi tuguhaye ijambo musazi Oya ntabwo nasaze ni muzima none se wowe wasaze ukaza mu bantu muhereze umuhungu wawe ntabwo ntabwo ari umusazi ndaguhana none se waba uri umusazi ukaba waje mu bantu kugira ngo utava mu bandi bana ntawe urage akiye nta mijamo abasazi niba wivumbuye nawe akira umurage baramubwiye muzehe umva nkubwire muzehe ubundi nta nzoga nzonyo jyana iby'iwabo nta kintu ntabwo nzongera kugaruka cyo ariko muzehe.